k'umukiranutsi gutandukanye no kurira k'umunyamahanga. Kurira k'umunyamasengesho, kurira k'umuntu usenga gutandukanye no kurira k'umuntu udasenga. Amarira y'umuntu usenga arazamuka akagera imbere y'Imana. Iyo urira uhamagara Imana ukiranuka, amarira ajya azamuka, Uwiteka akamanuka akakubera igitare. Imana ishimwe. Iyo ubabaye ugatabaza Imana, ijya imanuka ikakubera umuhoza. Umaze igihe ufite agahinda, nje kubwira ko Yesu aje gukiza agahinda. Umaze igihe ufite uburwayi, nje kubwira ko Yesu abasha gukiza uburwayi. Umaze igihe waratawe, nje kubwira ko Yesu aje gutoragura aho bagutaye. Niwe wenyine ubasha kukuvana ahantu watawe akaguha agaciro. Yesu Kristo niwe ubasha kuguha agaciro akakuvana ahantu bakujugunye. Imana ishimwe. Inshuti wankurikiye, nje kukubwira ko Yesu abasha gufata ibimeze nk'imisozi akabikuraho akakuremera amashyi umutima wawe. Umaze igihe wibaza ngo bizagenda bite, bizagenda bite, iherezo ni irihe, bizagenda bite. Nje kukubwira ko Yesu ari we muhoza w'abarira. Yesu ajya ahoza abantu. Hari igihe umuntu arira akarira bamututse, hari igihe urira wambaye ubusa, hari igihe urira bakugambaniye, Yesu akaza akakubera igitare akaguhoza. Je nihuse ngo nkubwire ngo Yesu ni ugukiza urukuriho akagukiza n'akagambane. Umugisha w'umukiranutsi ndabisubiramo, Imana irawukurikirana. Kubaha Imana kwawe bizatuma Imana igukurikirana n'ahantu mu mwijima mwinshi. Imana ikurikirana umukiranutsi ikamuvana mu mwijima. No mwitanura ry'umuriro, Imana ikurikirana umukiranutsi ikamuvana mu iryo tanura. No mu manza zikomeye, Imana igikurikirana umukiranutsi ikamukiza imanza. No mu burwayi bukomeye, Imana ikurikirana umukiranutsi ikamukiza uburwayi. No mu maraporo akomeye, Imana igikurikirana umukiranutsi ikamukiza amaraporo. Ko numva amakuru menshi. Umva nkubwire, no mu madosi akomeye yandi yo kwicisha, Imana igikukurikirana ikagukiza ibyo bintu ikabigukiza. Dufite Imana idukiza, Imana iturwanirira. Twongeye kubaha ikaze mwese inshuti za gusengarwa, abari kure ndetse n'abari hafi. Turashimira Imana ko Imana yaturinze, turashimira Imana ko Imana yatwimanye. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Imana yagize neza. Kwanga uyu turi kumwe na Diodoni, Imana ishimwe. Nuko kandi uwo manya yavuze yose. Hanyuma rero turashima Imana. Turagarutse mu ijambo ry'Imana. Ari abantu bambwiye ngo si baheruka kubona akositike. Nayizanye nubwo ntarane mu mwanya munini, ariko ndabona no kubakora mu rya gatoya ngo mwumve kuntu Yesu agira neza. Kandi biragenda neza. Turashimira abantu babona link yacu ari ubwa mbere bagakora subscribe mukiyandikisha. Bisobanura ko mwadukunze, ikindi mudufashije no kugira ngo ijambo ry'Imana turivuga ribagereho ako kanya. Turashimira ndetse n'abantu bafata umwanya bagasharinga iri jambo. Mwese Imana ibaho umugisha. Ndetse n'ababandi badusengera namwe, abantu hano dusengera, hari n'abantu utugira inama, namwe umugisha w'Imana ubabeho. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro ko yatwimanye. Reka dutange dusenga Imana. Mana turagushimiye, tugushimiye imbaraga zawe, tugushimiye umugambi wawe mwiza, tugushimiye ko nta jambo na rimwe ujye uvuga ngo rihere. Ijambo ryose uvuze urarisohoza nk'Imana. Tugushimiye kuri kumwe natwe, uri kumwe n'ababyeyi n'abagabo n'abasore. Turagushimiye ko uri umwami wacu, uri ubuhungiro bwacu. Izina ryawe mwami ni ryamamare. Reka umuntu wese tugiye kubana muri uyu mwanya w'ijambo ryawe, reka afashwe n'iri jambo. Mwuka wera amushyigikire, imbaraga z'Imana zimubeho,
ubwiza bw'Imana bumugote. Icyo duhagaritse ni imigambi ya Satani, inama z'ikuzimu zose turazirukanye. Urwaye ahita akizwa n'ijambo ryawe, ufite intambara yakira ihumure. Buri muntu wese dukurikiye ahure nawe Yesu. Urakoze mu izina rya Yesu Kristo, amen. Hari ijambo ry'Imana ngira ngo tuganireho, ni Zaburi ya Dawidi, Zaburi ya 18. Turasoma duhere ku murongo waho, ku murongo wa 3. Iri jambo sinzi impamvu ariko ndi kumva riri besa rukuntu ijambo riba riri kujya rivuga ngo mvuga ntabwo bari ari ijambo ahubwo n'umwuka wera uri kugusunika ngo iri jambo ritambutse. Birashoboka ko hari umuntu ushobora kwakira ihumure bivuye muri iri jambo. Iri jambo rinavuze ngo Uwiteka ni igitare cyanjye, ni igihome cyanjye kinkingira, ni umukiza wanjye. Imana ishimwe. Ni Imana yanjye, ni urutare rwanjye rukomeye. Mwakeneye ijambo ry'Imana. Ndashaka kuvuga uburyo kumenya Imana ari ubuhungiro. Nje kukubwira ko Imana wamenye itazaguteza rubanda cyangwa se ngo iguteza bisi. Ni Imana igukiza ibikubikiriye utabimenye. Ni Imana ikurokora iminsi mibi ikakwinjira mu munsi mwiza. Ni Imana imenya ahashizeho umuntu ikamenya n'ahazazaho umuntu. Uyu mwanya Imana ikubere igitare, Imana ikubere ubuhungiro, Imana ikubere byose, ikubere umutabazi. Uyu mwanya Imana ikwishimire unkurikiye, amen. Imana ni igitare, Imana ni ubuhungiro, Imana ni byose mu buzima bwacu. Imana irakiza, Imana iraruhura. Bibiliya iravuze ngo Uwiteka ni igitare cyanjye, ni igihome cyanjye kinkingira, ni umukiza wanjye. Imana ishimwe, Imana ihabwa icyubahiro. Hari igihe umuntu akenera umuntu umuvugaho ijambo. Ese ninde wakuvugaho ijambo ntirizacuye? Ninde wakuvugaho ijambo ntirizibagirane? Ninde wakuvugaho ijambo ntirizasaze? Ninde wakuvugaho ijambo ntaryibagirwe? Numwe ni Imana Data n'Umwana n'Umwuka wera. Ijambo ry'Imana rigira gikurikiranwa. Ijambo ry'Imana ntirihera. Nenya nkubwire ngo iby'Imana yavuganye nawe no gusohora bizasohora. Nshuti wankurikiye, iby'Imana yavuganye nawe izagisohoza kuko ari Imana y'amasezerano. Urababaye, ufite agahinda, ufite ibikomere, urarwaye, ufite ibibazo bitandukanye, ndajya nkubwiye ngo Imana izakurwanirira. Niwe muhoza wabababaye, niwe muhoza wabari kurira, niwe muhoza wabababaye, niwe muhoza wabari kurira, ni uturwanirira intambara akazitsinda, ni ufata ibitariho bikagira ubuzima, ni uturwanirira intambara akazitsinda, nizo tutazi izo niwe uzirwana, niwe muhoza
wabababaye, niwe muhoza wabari kurira, kurira kwawe kwageze imbere y'Imana, nshuti y'Imana ngaho humura. Kurira k'umukiranutsi gutandukanye no kurira k'umunyamahanga. Kurira k'umunyamasengesho, kurira k'umuntu usenga gutandukanye no kurira k'umuntu udasenga. Amarira y'umuntu usenga arazamuka akagera imbere y'Imana. Iyo urira uhamagara Imana ukiranuka, amarira ajya azamuka, Uwiteka akamanuka akakubera igitare. Imana ishimwe. Iyo ubabaye ugatabaza Imana, ijya imanuka ikakubera umuhoza. Umaze igihe ufite agahinda, nje kubwira ko Yesu aje gukiza agahinda. Umaze igihe ufite uburwayi, nje kubwira ko Yesu abasha gukiza uburwayi. Umaze igihe waratawe, nje kubwira ko Yesu aje gutoragura aho bagutaye. Niwe wenyine ubasha kukuvana ahantu watawe akaguha agaciro. Yesu Kristo niwe ubasha kuguha agaciro akakuvana ahantu bakujugunye. Imana ishimwe. Inshuti wankurikiye, nje kukubwira ko Yesu abasha gufata ibimeze nk'imisozi akabikuraho akakuremera amashinga umutima wawe. Umaze igihe wibaza ngo bizagenda bite, bizagenda bite, iherezo ni irihe, bizagenda bite. Nje kukubwira ko Yesu ariwe muhoza wabarira. Yesu ajya ahoza abantu. Hari igihe umuntu arira akarira bamututse, hari igihe urira wambaye ubusa, hari igihe urira bakugambaniye, Yesu akaza akakubera igitare akaguhoza. Je nihuse ngo nkubwire ngo Yesu ni ugukiza urukuriho akagukiza n'akagambane. Ubu buhanuzi ubufate ubugira ubwawe. Ubu buhanuzi ubufate ubugira ubwawe. Ubufate ubugira ubwawe. Ubufate ubugira ubwawe. Nguzaniye ubuhanuzi ubufate ubugira ubwawe. Yesu agiye kuza aze mu buzima bwawe akubera igitare, akubera ubuhungiro, akubera umuhoza. Imitego yari kuri imbere ayigusimbutse, abayiguteze bahure n'ingorane. Abaguteze imitego basebe, abifuza kurya utwawe bayure. Ibintu byawe umugisha w'umukiranutsi Imana irawukurikirana. Umugisha w'umukiranutsi ndabisubiramo, Imana irawukurikirana. Kubaha Imana kwawe bizatuma Imana igukurikirana n'ahantu mu mwijima mwinshi. Imana ikurikirana umukiranutsi ikamuvana mu mwijima. No mwitanura ry'umuriro Imana ikurikirana umukiranutsi ikamuvana mu iryo tanura. No mu manza zikomeye Imana igikurikirana umukiranutsi ikamukiza imanza. No mu burwayi bukomeye Imana ikurikirana umukiranutsi ikamukiza uburwayi. No mu maraporo akomeye Imana igikurikirana umukiranutsi ikamukiza amaraporo. Ko numva amakuru menshi. Umva nkubwire, no mu madosi akomeye yandi yo kwicisha Imana igikukurikirana ikagukiza ibyo bintu ikabigukiza. Dufite Imana idukiza, Imana iturwanirira.
no mwicura burindi hahandi ubona ko bigucanze, hahandi ubona ko nta muntu n'umwe wakurengera, Imana igituvana mwicura burindi ikaduha agaciro. Lekos enemo. Nandi bavuze yuko usaziye iwanyu, Imana igize ikagukurikirana ikakuvanaho bava ngo urahasaziye, Imana ikakubakira. Nandi bavuga yuko ntacyo uzapfa wimariye, Imana igikuvana muri ubwo buzima ikagira ikikumarira. Abantu baravuze ko ntacyo bazakumarira, waratawe ariko Imana ntiyagutaye, barakuretse ariko Imana ntiyakuretse, waravumwe ariko Imana ntiyakuvumye. Imana igufitaho umugambi mwiza. Imana ni ubuhungiro, ushobora gushaka aho uhungira ntuhabone muri iyi si, muri iryo ngo naho mwisi naho, ariko ugiye mwa Yesu, kwa Yesu uhabona ubuhungiro. Yo, Imana ishimwe, Imana ishimwe ko ije kuguhoza amarira. Imana iza komora, Imana iza kubaka byemere, Imana iza komora, Imana iza kubaka byemere. Nugurira nuguhangayitse, Imana iza komora, Imana iza kubaka byemere. Nugurira nuguhangayitse mama, Imana iza komora, Imana iza kubaka byemere. Humura humura shuti, Imana wize ifite imbaraga. Humura humura shuti, Imana wize ijya itabara. Imana iza komora, Imana iza kubaka byemere. Iyo Imana ijya yomora inguma, Imana ijya yubaka umuntu bikemera, Imana ijya yomora inguma. Lela elekosik, Imana yacu ijya yomora inguma. Byagucanze wabuze uko ubigenza, Imana ijya yomora inguma. Imibereho wabuze kunubaho, Imana ijya yomora inguma. Meruka kubanteranye ndi hano ku rusengero wacu Nyamatana kwa gatatu, mura n'umuntu yaguze umuti w'imbeba, harambwira ati ubu nawe uguze ngiye kunywa nipfire. Yo, numva umuririmbyi Araje, hari indirimbo ngo uhumure uhumure uhumure, Imana iri kumwe nawe. Uhumure uhumure yewe uhumure, Imana iri kumwe nawe. Uhumure uhumure yewe uhumure, Imana iri kumwe nawe. Nubwo wasuzuguwe humura, nubwo watawe mama humura. Uhumure yewe uhumure, Imana iri kumwe nawe. Ndahiririmba ndayiburirimbira, mbona kose muri marete, ndavuga nugiye kuzamura ibice kurira, mbona azamuye umuti w'imbeba. Arambwira ngo naringiye kwiyahura ariko sinyiyahuye. Ese kubera iki? Ati ndikumva ihumure, ndikumva indirimba ni ngewe iri kubwira. Reka mabwira, ibigeragezo ntabwo bibereyeho kutwica. Ibigeragezo ku mukristo bibereyeho kumwigisha no kumuremera ubuhamya bw'ahazaza. Ikimenyetso cy'uko Imana izagutabara nuko ibigeragezo bikuriho bitakwishe. Haleluya haleluya. Reka mubwire, nawe urankurikiye, nawe urageragejwe,
nawe urageragezwa bikomeye, nawe urahangayitse, uri kujya wibwira ngo Imana yagutaye, uri kujya wibwira ngo ntabwo Imana yakuretse. Ikigeragezo kibera kwigisha umukristo, kandi ikigeragezo gitegura umukristo kimwinjiza mu bisubizo. Imana ntiyagutabara itabanje kukwigisha, kandi ishuri ryayo ni ibigeragezo. Hari abantu bamaze imyaka 10 batagira akazi, bafite akazi. Hari abantu bamaze imyaka 20 babyaye. Hari abantu bashatse imyaka 50 bafite urugo. Hari abantu bakodesheje babyaye nk'inshuro 5 babona inzu. Hari abantu bize bamara imyaka 10 n'akazi, bafite akazi. Ikigeragezo cyawe ni rusange mu bantu. Suzugura igeragezo ufite, ukibwire ngo wakigeragezo we ntufite imbaraga. Imana niseye ifite imbaraga kukurenza. Icya kabiri, suzugura bavuze ko uzapfa ntacyo imariye, bamenyeshe ko badafite imbaraga. Imana wize ifite imbaraga. Icya gatatu, suzugura abarozi bo mu muryango wawe no muri karitsiye aho utuye no mu muryango wawe, basuzugure, ubamenyeshe ko imbaraga z'Imana zikomeye ikurwanirira, izagukomeza mu maso yabo bakabibona. Icya kane, suzugura abavuze yuko ahazaza hawe ntahari. Hari abantu babishyikirije imiti yabo bakakura bati hazaza ntahari, basuzugura bwe ko iyakurokora urupfu rukomeye na n'uyu mwanya iri kumwe nawe. Icya gatanu, suzugura abavuga ko ntabazagukomokaho, ubabwire ko Imana yatumye uvuka izaguha no gushibuka. Labita enewa zako, bisuzugure. Hanyuma birashaka ko uyu munsi bafite ariko bari ngo ntibazaniga, bamenyeshe yuko Imana yaguhaye bazaniga. Icya gatandatu, suzugura abavuga yuko utazagira gakondo muri uyu mujyi ndetse naho ngaho utuye hanze, bisuzugure. Kuko Imana ibitanga ntiyacitse amaboko, ifite amaboko. Amaboko y'Imana ni magari. Ni isaza, ni hunikira, mu mwanya mutoya yahindura ubuzima. Haleluya, haleluya. Ibi ngibi bisuzugure. Suzugura babandi barara bamena imisenyi hejuru y'inzu yawe, ukaryama ukumva ibintu hejuru ngo kasibiye n'ibiki kandi n'imvura iguye, ngo nabagira ngo upfuke gizo ntacyo uzaba. Nje kukubwira ko Uwiteka kubereye igitare, akubereye igihome, akubereye ngo bigucingira. Je nihusize kubwira ngo ibikurwanya n'ibyitibwe kurwanya ntibizagushobora. Aho ugeze hari Imana itumye uhagera, kandi igiye gusenga, ugiye gusengera kuko ntabwo ushaka gutinda. Aho uhagaze hari Imana itumye uhagarara. Reka nkubwire, ndajya nkubwira ibintu dusengera. Icyambere, ndagira ngo wowe nkurikiye, izere twirukana umudayimoni wafashe amaboko yawe, wavuze ngo ntago amaboko yawe azigira atunga. Ubutunzi bw'umuntu buca mu maboko no mu bitekerezo. Icyo ni icyambere cyo gusengera. Ndagira ngo wizere twirukana umudayimoni wafashe amaboko yawe ngo ntabwo uzigira utunga. Kabiri, ndagira ngo wisere twirukane umudayimoni wavuze ngo ntabwo uzarama. Uhora ukubwira ngo ntabwo uzarama, hora bamaze ngo nyamara uzapfa. Umuntu ufite icyo kibazo wese unkurikiye ahite yizera ashaka yandike. Izere ko Imana ifite ubushobozi bwo gukiza imbaraga z'abarozi, kandi wizere ko Imana iguhaye kurama. Icya gatatu, izere ko ari Imana igigarura ibyanyazwe. Nibyo uri kubona hari habura gato ngo binyarwe ari akazi kawe, ari amafaranga, ari abakosha kwambura. Izere ko Imana yagarura ibyo byanyazwe, na bya bindi biri gupfapfana papa, na ya maproje yawe, na zanganda, na bya bindi, na ya mishinga ya musore, na bya bindi uruko nabiri gupfapfana. Izere ko Imana muri kano kanje yagarura ibyanyazwe. Lela enikosika, izere ko data yagarura ibyanyazwe. Aka kanya izere ko Umwami Yesu yagarura ibyanyazwe. Izere ko Yesu yagarura ibyanyazwe. Kandi izere ko Imana ari yubakira umuntu ubuzima. Imana itagushyigikiye wapfa nk'agasimba.
izere ko Imana ije kukubakira ubuzima. Hari abantu bavuze ngo ntabwo ubuzima bwawe buzabaho, ntabwo bazakubakira ubuzima. Hari umuntu ujye kubona ahagaze gati kamwe, izere ko Imana ije kubakira ubuzima. Lela inikosika elefone. Muri teraniro turimo ahangaha hari abantu rwose baroze baroga ibiganza byabo. Ubu ni mu iterano hari abantu ruze ibiganza byabo barabirose, umaze imyaka myinshi ufata byaranze. Izere ko Imana iguhaye gufata. Ni Imana itera umuntu inkunga agafata bikemera. Yesu yasanga abantu ku mazi ku nkombe baraye baroba nta kintu bafashe. Harabwa ati mutsura ubwato, harabwa ati mwigisha ni ku manywa y'ihangu ntibaroba ku manywa y'ihangu. Petero arabwa ati bwaro bivuze reka tugende. Bagiye bararoba. Izere ko Imana iguhaye ibiganza byo gufata. Umaze igihe ubabaye, ndagira ngo ahantu uri upfukame gusengera, ubwire Umwami ngo Mwami, uyu mwanya wa none aha nkuraho ibisharira, nkuraho igisu cy'abadayimoni, kandi urashaka ko nkurikiye utarakizwa, ukiri mu businzi, ukiri mu bitabi, ukiri mu busambanyi, ukiri mu magambo, ukiri mu bwibone, ukiri mu byaha. Uyu mwanya wa none aha bwira Umwami Yesu ngo Mwami, mbabarira ibyaha byanjye byose, kuraho ibyaha byose ibyo Satani yashinze muri kano kanya. Icyo nkundira Imana ni Imana ibabarira ntigira inyuro. Nta nubwo Imana ibabarira ngirebe imyaka umuntu amaze kugira ngo imusubize. Imana irakubabarira ako kandi yashaka iti gusubiza. Nzi igisambo yababariye ku musaraba, Yesu yacyo bari ku musaraba kibye kiravuga ati unugera unyibuke. Yesu atakibwa ati turabana muri paradizo, kitaradiyakonye, kitarakorofye urusengero, kitarenge muri korari, Mana yanjye kitara protokoye ako cya gisambo. Mana yanjye we buriya cyagiye gute kiba kigeze bisobanura ngo n'uyu mwanya wo nkuri utarigeze ukizwa. Yesu yaguhagakiza, yamara guhagakiza ugahita usitara ku mugisha ukawubona, abantu bagatangara. Icyangombwa ni ukugira kwemera. Udafite ukwemera ntiwahura na Yesu, ariko n'ugira kwemera kweza urahura na Yesu. Reka ngusengere. Imana ikugire neza, Imana igukomeze. Nimba twifuza kutubona kudukurikirana kukurikira ijambo ry'Imana, wadusanga mu iterano aho tuba turi kuwa gatatu kuri sheri hano sonatibe kuri sheri, wahadusanga nta kibazo. Mu iteraniro niho tuba turi tuba materaniro. Brasha ushobora gukizwa wahadusanga rwose, bakakugira inama, twagushikiza abashumba bakakugira inama. Imana igumugisha. Reka ngusengere. Nimba uri udukurikiye mu mahanga nabwo wegere urusengero ukwegereye. Nimba nta rusengero ufite ukomeze gukurikirana umuyoboro wacu tubicana ukagusengerwa ukurikene, hanyuma uzafashwa. Nimba uri mu ntara nabwo ujye urusengero, ariko nimba utarahana urusengero uri bararufunze, kurikirana n'urunguru ukurikirane gusengerwa, naho urabonamo amahoro mu izina rya Yesu. Reka dusenge Imana. Data mu izina rya Yesu Kristo, uri Imana y'ububasha, uri Imana ikomeye, uri Imana ifite imbaraga, uri Imana ifite ubutware. Turasengera umuntu wese wari ukeneye gukizwa, ugize amahitamo meza, akamanga ibyaha byanjye ntibyatuma mbona umugisha. Umubabarire, umweze, umutunganye aka kanya. Kabiri, turasengera umuntu wese wari ukeneye ko umubere igitare, ukamubera ubuhungiro, ukamubera igihome kimukingira. Umuntu wari ukeneye ko Mwami umukingira iminsi mibi, umukingira uburwayi, umukingira za karande, umukingira impfu, umukingira amagisida, umurinde, umugwanirire. Umubyeyi, umugabo, umukobwa, umusore, twirukanye imbaraga z'abadayimoni. Ariya marozi yose arwanya abana b'Imana turayirukanye mu izina rya Yesu. Imbaraga z'uruzerero, imbaraga z'inzingo, imbaraga ziratisha abana amahirwe, imyuka mibi by'ubahutera, ibyo byose turabyirukanye muri amateraniro. Turavuze ngo Mwami bakira impinduka. Dusezereye agasuzuguro k'abadayimoni. Turategetse ngo Satani utsindwa. Imbaraga zirwanya abana b'Imana, imbaraga zirwanya ababyeyi, imyuka mibi, mudayimoni uteza gucenyuka, mudayimoni uteza umuruho, mudayimoni uteza gutinda gushaka, mudayimoni uteza ubukene, mudayimoni uteza imyumvire ipfuye, mu izina rya Yesu izo mbaraga turazirukanye. Turasengeye itorero ryacu. Mwami, umuntu wese ahari mu itorero umugire neza umwito. Turasengeye igihugu cyacu, igihugu
cyacu kigira umugisha, kibona umugisha mwami, kibona umugisha, kirumbuke, gitera imbere. Twirukanye imbaraga z'abadayimoni, ibyakirwanya byose turabyirukanye mu izina rya Yesu Kristo. Turasengeye igihugu cyacu, turabizi ko hari abakifuriza inabi, turabizi ko hari abaroga, hari abatongera, akivuga nabi, ariko uwo mwaka wose turawirukanye. Uri Imana ifite imbaraga. Hari ijambo nasomye rivuga ngo nta bwenge, nta n'ubuhanga, nta n'inama byabasha kurwanya Uwiteka. Igihugu cyacu gihesha umugisha, ukigotesha imbaraga zawe. Imbibi zacu zose uzigotesha imbaraga zawe. Twirukanye imigambi ya Satani, abarozi bose n'abapfumu n'abatongera mu izina rya Yesu. Abo ngabo tubambuye ububasha, mu bubasha duhabwa n'Imana Data n'Umwana n'Umwuka we. Dutesheje agaciro imigambi yose ya Satani. Reka umugisha wawe uganze muri byose. Reka imbaraga z'Imana zizikira amashuri, zizikira abaganga, zizikira abasirikare, zizikira abapolisi, zizikira abacuruzi, zizikira buri muntu wese mu izina rya Yesu. Imbaraga z'Imana ziganze kuri buri muntu wese uzumvira ijambo ndetse nuri kuri cyaga kanya. Imigozi yari imuboshe turayicagaguye mu izina rya Yesu. Tugushimiye ko mwami ukubise Yeriko zose zari ziri imbere zacu, ukamuzitisha agaciro mwami. Urakoze mwami, ugire neza mwami. Abadespora dukurikiye ubagire neza mwami. Umuntu uri mu Kinyarwanda wese umugire neza mwami, ndetse no basemurira umugire neza mwami. Amaboko yaramuhagurukiye uyahagurukire mu izina rya Yesu. Imbaraga z'Imana ziganze muri byose. Urakoze mwami kubikoze mu izina rya Kristo wa Nazareti. Amen. Umugisha w'Imana ukube